Hari igihe rero umuntu agira ibitekerezo byinshi muri we akabura amahitamo y'icyo ashyira mu bikorwa. Ni wowe turimo kuvugana nawe uyu munsi, turimo kuganira kugira ngo ubashe gukanda subscribe kugira ngo ujye umenya uburyo wahitamo igitekerezo cyiza kandi kitagusabye gutangira ku mafaranga menshi, kandi ukaba watangira ubucuruzi, ugafata igitekerezo cyawe ukagishyira mu bikorwa. Wowe rero ushaka kumenya byinshi no gukora byinshi, iyandikisha uyu munsi utangire amahugurwa yacu ijyanye no kwihangira umurimo ndetse na serivisi zose z'ikoranabuhanga, kugira ngo ubashe kumenya byinshi ndetse no kuvana ibitekerezo ufite ukabishyira mu bikorwa, aho kugira ngo uhore utekereza byinshi. Rero turagutumiye, aho twababwiye ko ubwashize. Buriya rero iyo tuvuga business tuba tuvuga igikorwa cyose gitanga, igikorwa cyose cy'ubucuruzi ariko gitanga inyungu. Naho rero buriya iyo tuvuga entrepreneurship ni bwa buryo nyine twababwiyemo ko ari uburyo bwo kwegeranya ibizagufasha byose, ndetse ukanatangira no kugira ibyo ushyira mu bikorwa. Urugero kuri entrepreneurship, ubu uyu munsi iyo uzi ko uzakora butike, ushobora gutangira wiyororera ihene n'ingurube cyangwa se ukorora n'inka, hanyuma bikazageraho noneho ugera kwa cya gitekerezo cyawe ukagurisha za hene n'ingurube ukajya gukora butike. Ibyo bintu wakoze wegeranya kugira ngo ugere ku gitekerezo cyawe cyo gukora business yawe nyirizina wateganyije ya butike, ibyo nibyo twita entrepreneurship. Hanyuma ariko niba ugamije gukora ya butike kugira ngo ubone inyungu, watangiye gukora business nyine. Ni nabyo rero tuba twafashe bya bitekerezo byiza dufite byo twita entrepreneur, hanyuma tugashaka uburyo tubishyira mu bikorwa tugamije kugira ngo tubone inyungu z'ahazaza. Nawe rero wakunze ishuri ryacu, kora subscribe ndetse unibuke gukora share na comment kuri bagenzi bawe, ndetse kugira ngo ibyo dushyiraho byose, ibyo dukora byose, ujye udushyigikira, ujye ubibona ako kanya. Ngaho rero tubahaye ikaze, komeza urebe ibindi biganiro byose ndetse n'ayandi masomo yose tugenda dushyira hano. Ikaze.